gushira mu ngiro rero ni ugutora FPR n'umukandida wayo ibyo iyo ubikoze ibyo bikoze ubushyize mu ngiro kandi tukagera ku cyo twifuza sibyo nanyumva kurinda no guteza imbere ibidukikije byacu biva mu guhitamo neza biva mu guhitamo FPR ubuzima bwiza burimo mituweli de sante birimo kugira ngo umunyarwanda wese avurwe abeho neza yishime atere imbere ni politiki ya FPR uburezi bugera kuri buri munyarwanda wese bukamuha ubushobozi uburezi butanga ubushobozi uwiga wese uwize wese akagira icyo yikorera akagira icyo yimarira agahanga umurimo ntahora ashaka umurimo iyo ni politiki ya FPR urakoze cyane banyamahanga mbabwira iki ndeke iki ibyiza biri imbere ibyiza byinshi birenze ibyo tumaze kugeraho biri imbere kandi turajya imbere kandi kugira ngo tubigereho ni uguhitamo bisobanutse kandi abanyamahanga murasobanutse politiki yo kwiha agaciro yo guterwa ishema n'icyo uri cyo ni uko uri umunyarwanda politiki yo gukunda igihugu politiki ishaka ibisubizo ni politiki
ya FPR ni politiki y'abanyamuhanga. Ntabwo abanyamahanga bayisigaramo inyuma, sibyo? Thank you.